Karame B. Oui, chérie. Ok. Non, c'est chérie. Uri mu rugo. Ngo? Ndahari sha. Ndahari ngwino. Ngwino ndagukumbuye maze. Ok. Cyanangireka ndagukumbuye. Yego. Iminsi ari umunsi ejo ntabwo twiye tubonana, urumva rero ni ngombwa ko tugomba kubonana. Hari n'ibintu nshaka ko tuganiraho. Urani igihe kiragiye, reka narebe. Yego sheri, ndaje. Iminota mike cyane nk'itanu. Ndumva mva mpageze. Meze neza se? Meze neza. Ndahuye. Sha nego kumbe rero numvaga ngomba kuza gukora ko byagenda kose. Yego. Nicaye neza nijoro ndagutekerezaho, kuryama ndakurota, ndavuga. Wagize ute wandose? Neze ni umunsi wa mbere. Ngiye buri munsi ndakurota da. Byaranyobeye ahubwo nimba warampaye iki? Reka da. Nukuri. Warose iki se? Narose. Ababyeyi baje ngo sinzi nimba, ariko inkuru zikaza nkumva ziracica. Ziracika, ariko bigaragare ko nk'ibirori twari turimo. Mbona nyine wanzaniye akantu keza kafunze, nimba kari agaki? Kameze gute se? Reka tubyihorere. Ndabikubwira mukanya. Ahubwo mubwe kimwe, nyirizina kitumye nguhamagara. Sheri, urabona tukundana igihe. Yego, ndabizi. Iki gihe gukurikiraho rero ndumva ari ukubyereka ababyeyi, tukabana, tukava muri ibi ngibi, natwe tukitwa ababyeyi nk'abandi bose. Yego. Si byo se? Nta kibazo. Okay, nimba ubyemeye rero ubwo ngubwo ikindi kiba gisigaye ntabwo gikomeye. Sheri rero, ugomba kuba umusilamu kazi. Shahadu. Yego ko shahadu. Umuki? Yego yesu nyirimo. Ngo nguki? Yego. Ninde? Yezu nyiri impuhwe. Nacyo bivuga uyu mwanya nyine. Uzahinduka umusilamu. Bihinduka jyewe? Witandire sheri. Umukobwa mwiza. Umva sheri, nagukundaga. Ndagukunda urabizi. Jyewe nitandira. Ariko ni byiza. Nitandira jyewe? Yes. Yego koma. Uyu mutwe wanjye ubundi wawubonye? Nitandira. Ntabwo bishoboka. Ako ni byiza. Nuwo Bikira Mariya wavugaga yaritangira. Umva. Jyewe. None reka nkubaze. Bigenze gutyo, ni ukuvuga ngo bisobanuye ko dutandukana. Jyewe ntago najya mu idini rya Isilamu. Kirazira. Ngira umukatolika sinamuba. Urumva? Ntago bishoboka. Sibyo. Ari umusilamu kazi, witandire, bazajya binjira bavuge ati bamutora salama. None se jye wabyemeye tukazajya tujyana gusenga tukajya mu kiliziya? Ntabwo bibaho. Ugomba kuba umusilamu kazi. Hano ni kwa shehe, bakaza abasilamu bagenzi bawe mukaganira, mugasoma Korowani. Urumva? Mva. Amagambo nakubwira ariko wayumvise. Ntabwo najya mu idini rya Isilamu. Sinkubeshye, nanjye urukundo nagukundaga ntugiye kuzambuza ijuru kubera wowe usenga ibintu bidahwanye n'iby'umugabo wasenga. Ntabwo byaba ari byiza, ni ukuri.
ibisekuru by'iwacu byose byose aho bava bakagera sibyo umuci umusiramukazi tukabana urumva uri umusiramukazi niko bigomba kugenda igisekuru cy'iwacu cyose ni gaturika jewe ngende nge mu idini rya Isilamu niko bigomba kugenda mbere gurakoze ugomba kwihitiramo ntago bishoboka rwose none se ubune wewe ntibazakurongora se ni igihe ugomba kubana nanjye urumva niko bimeze dukundanye igihe rwose pe urabizi ko nanagukunda abahungu benshi narabaretse nkunda wowe gusa ariko ntago najya mu idini rya Isilamu ibintu biterekeranye auzubirami na shaitani na jim ndumva rero tutahuze nimba rero utaba umusiramu ubwo ntabwo ugiye kuzamboza ijuru nta muntu wacu ubigeze ujya mu idini rya Isilamu umva urukundo nagukundaga rurorera ubwo ngubwo muko bigenze ubitekerezeho jewe mbitekerezeho ubitekerezeho nimba wumva ubwo dore amarembo ngari ahubwo igenze daramarembo ngariya je nakubwiye ko ntajya mu idini rya Isilamu sawa sawa reka nigende ubwo ngubwo nima ubitekerezeho umamagare ukore ibintu ngo daramarembo ngariya sawa hero guys ikibazo nandi kwibaza n'ikintu nawe niko byumva ese amadini cyangwa amatorero bishaka gutuma urukundo rw'umuhungu n'umukobwa bihagarara bagatandukana kandi we bose bakunda tubwire ko byumva nawe Like, share, and comment. Ciao, ciao.